Perezida Samia Suluhu Hassan uyu mudamu wagiye kuyoboza akunzwe cyane yagiyeho abaturage bamwishimiye ndetse abenshi barimo bamuririmba. Ni umuperezida dore ko ari umumama ufite imyaka 65 ariko birababaje cyane biteye agahinda imbere y'amatora ubwo abaturage bari bamuhimbye amazina agiye atandukanye kugeza ubwo bamuhimbye izina rimwe ryagiye ryamamara cyane bamwita Idi Amin Mama. Bashaka kumugereranya na perezida wa Uganda uriya perezida benshi bakunze kuvuga ko yari igikoko, abenshi bakavuga yuko ayo mazina nyine ari urwango rugiye rutandukanye. Ese koko ibintu biri gutegwa n'iki kugeza ubwo bakoze imyigaragambyo ingana gutya? Ubushinjacyaha n'ubuyobozi bw'amatora bongeraga intambwe mu kwiyamamaza no kwimakaza abiyamamaza bamwe bayobojwe cyangwa bananiranywe kuba mu matora. Urugero, umuyobozi w'ishyaka rikomeye rya cha Demokrasi na Maendeleo Chadema Tundu Lissu yafashwe mu maboko y'ubugenzacyaha akaba hamijwe icyaha birimo ubutegetsi bugamije guhinduka kandi ishyaka rye ryavuye mu kwiyamamaza. Ikindi, ishyaka rya ACT Wazalendo ry'umuhanga Ruhaga ryangiwe kwiyamamaza ku mpamvu z'ibyumweru byo kuzuza amategeko yiyamamaza. Abaturage bagaragarije ko batarumva ko amahitamo ari menshi cyangwa ku matora ari ukuri kuko abahanganye n'ubutegetsi badahabwa amahirwe angana mu gihe cy'amatora ubwabo. Mu mijyi nka Dar es Salaam habaye imyigaragambyo y'abaturage n'urubyiruko bakanyujije amagambo dore ko bavuga amagambo nka twataka igihugu cyacu, we want our country back, bya gas. Aho ni igihe abapolisi barimo barwanya ibi by'imyigaragambyo urubyiruko. Ni nyuma yuko polisi n'ingabo zizeho umuronko zashyizweho amasaha ntarengwa dore yuko bashyizeho saa 12 z'umugoroba kuba Dar es Salaam mu mujyi dore ko arizo ngamba bashyizeho ko nta muntu n'umugomba kuba ariyo kubera ko bagiye bagwanya ibintu by'imyigaragambyo ndetse hanakoreshejwe n'ikoranabuhanga mu guca amakuru dore yuko internet bayikuyeho mu nce zimwe zigiye zitandukanye kugira ngo bakomeze bahoshe banarinde ibintu by'urubyiruko biriya bari kwiyamamaza ndetse banarwanya bigaragambya ubutegetsi. Ndetse impamvu no kubera ko abahanganye n'ubutegetsi batari bafite amahirwe angana, abaturage bumva ko amatora atari yabo ahubwo ari ay'ubutegetsi bwo hejuru. Urumva ni ibintu byagiye bituma abaturage bumva ko nyine bahejwe, bumva ko hari abo bari bashyigikiye bagiye bakurwamo, ahubwo ubutegetsi bakavuga ko ari nk'ikinamico yagiye ikinwa dore yuko bavuze ko abahanganye na Samia Suluhu Hassan umuyobozi cyangwa se perezida wa Tanzania yagiye hashyirwaho bamwe mu bayobozi batari bazwi badafite na titre mu nzego zigiye zitandukanye, ahubwo bakavuga yuko ari nk'ikinamico cyangwa se filime bari gukina. Hari umwuka wo kumva ko ibyo rero bikaba ari bimwe byatumye urubyiruko cyane cyane rwari rufite ubwoba bwo gusohoka no gutora kuko hari ibibazo by'umutekano n'igitutu cyo gukoresha imbaraga mu kuvangura imyigaragambyo. So niyo mpamvu rero mu mujyi ndetse bigaragara yuko nyine abaturage benshi bakuye imishwaro buzuye cyane barimo barwanya bavuga bati ntago bishoboka. Ibi rero akaba ari ibintu byatunguye Samia Suluhu Hassan nubwo yashyizeho ubuyobozi polisi ndetse ikaza gushyiraho n'abasirikari barimo barasa amasasu yanyo bakarasa hejuru barimo bashaka guhosha iyi myigaragambyo. Ibi bikaba biri mu mpamvu biri gutungura isi nubwo ari ibintu nyine bitari bisanzwe, ari ibintu bitari bimenyerewe cyane muri iki gihugu dore yuko yari umuyobozi ukunzwe, yari umuyobozi wari ukunzwe cyane, ariko kuri uyu munsi wa none aya matora akabayo adashyigikiwe dore yuko abaturage baje gutega imodoka ndetse bakayihosha bakamena amasanduku yarajyanywemo amatora batowe ndetse impapuro bakazitwika. Nubwo bazitwitse bavugaga yuko nyine ni ibintu abantu benshi barimo bibaza mu nce zigiye zitandukanye mu bihugu bigiye bitandukanye haba muri Afrika ndetse no hanze, bibaza uti ese koko aya matora azabarwa nk'ayanyuze mu mucyo cyangwa se azasubirwamo? Urumva ni ibintu byateye benshi urujijo. Uyu mumama rero nk'uko nabibabwiye akaba ari umuyobozi perezida nyine wari ukunzwe ariko bakaba baramuhimbye amazina agiye atandukanye. Ni umumama ukuze ufite imyaka 65 ariko bamazina amwe namwe bagiye bamuhimba harimo nko kumwita Idi Amin Mama, niho kumwita Idi Amin Dada nyine uriya mu perezida wa Uganda wayoboye Uganda mu myaka ya hambere dore ko yayoborazaga igitutu ndetse bamwe bavuga uti ni nk'inyamaswa. Uyu perezida rero Samia Suluhu Hassan amatora ye akaba yajemo kidobya akaba ari
ari amatora ari kuvugisha benshi cyane. Leta zunze ubumwe za Amerika rero zikaba zandikiye abanyamahanga ndetse n'abanyamerika batuye muri Tanzania mu kuba bakwirinda kujya mu myigaragambyo ndetse no kujya ahahuriwe n'abaturage benshi ba Tanzania ku buryo batagaragara nyine mu bari mu myigaragambyo. Urumva rero ni ibintu mu gihugu nka Tanzania birumvikana ko nyine abaturage baho badashaka nyine badashyigikiye ubuyobozi bwa Perezida wabo Samia Suluhu Hassan, ndetse akaba ariyo mpamvu nyine barimo bakora imyigaragambyo ya hato na hato. Urumva abaturage barimo bagwanya nyine badashaka kumva nyine ubuyobozi, ntibashyigikiye ubwo buyobozi buriho, ariyo mpamvu barimo badashaka kumva ikintu na gito ku bijyanye n'amatora. Ni ibintu bibabaje ndetse byakangaranye cyane, ndetse ugasanga ibihugu byinshi birimo bibivugaho bibaza niba koko aya matora azakomeza, bibaza niba aya matora nyine ashobora kugira ukundi kuntu hasimbuzwa nyine, cyangwa se akaba impfabusa, kuko nyine abaturage ni benshi bakomeje imyigaragambyo nubwo perezida nyine yashyizeho ubwirinzi, yashyizeho abapolisi mu mihanda, abasirikari, ariko abaturage ni benshi cyane, ndetse kugeza ubwo internet nyine bari bayikuyeho. Akaba ari ibintu byaje gukoma mu nkokora nyine ubuyobozi, ndetse aza kugira ikikango kuko yumvaga nyine amatora azagenda neza, yumvaga ko nta kindi kintu kindi cyabamo nyine cyakwitambika mu matora yiwe, dore yuko yari amaze igihe akunzwe nubwo bamuhimbye amazina agera muri 200 agiye atandukanye nyine bamusebye. Reka mbumvishe rero uko abaturage barimo bavuga. Aho ubwiza, isuku n'ubuhanga bihurira ni hano muri La Confiance Salon. Aha niho buri mugore asukirwa n'abahanga bazi gusigasira ubwiza, inzara zigatunganywa mu buryo bwa kinyamwuga, kandi buri mugabo agasohoka yisanzuye, yogoshwe neza, afite isura yuzuye icyizere. La Confiance Salon itanga serivisi zigiye zitandukanye, twavuga nko gutunganya imisatsi, kogosha ndetse no gutunganya inzara, aho buri muntu agira umwanya we ahagenewe serivisi nziza kandi agataha aseka yishimye, afite icyizere gishya mu isura no mu mutima, dore ko ifite abakozi babihuguriwe ndetse bize neza, aho bagutunganya neza. Aho ni muri La Confiance Salon, ubwiza butuma wizera. Twisanga hano aho icyizere cyawe gitangirwa kwigaragaza mbere yuko bamaze kugukoraho. La Confiance Salon iherereye hano mu karere ka Rusizi ku Badive, hano imbere y'urusengero rw'Abadive, mu muhanda uva kuri hostel za Kibogora Protect ku macumbi y'abanyeshuri. Uramutse ukeneye ko bagukoraho reka kumucyo ukakugaragaraho, ndetse aho waba uri hose n'imbere y'abakureba, waduhamagara kuri nimero ngendanwa 0787 090 cyangwa ukaduhamagara kuri 0788 81 49 01. Igiciro ni nk'ubuntu muri La Confiance Salon.